Amakuru yo mu rugo? Sha, amakuru ni meza. None se umva, nahoze ndi kureba ino foto nyine y'umugabo wa Tina, sha ndamukunda. Usigaye wifuza abagabo b'abandi? Abandi. Umva, ikigabo cyanjye ntabwo ngikunda habe na mba, ahubwo uriya mugabo njya mubona, shamana we, Mve. umutima wanjye nkumva urasimbutse, None se uragurutse. Waragukunda? Oya sha, nicyo kibazo. None uzamufatisha gute? Uzamugeraho gute? Ariko nshaka kuzamutumaho tukaganira nyine, nkumva uko ameze. Wenda hari igihe nawe amukunda, wenda nankunda ntabizi. Utagiye Ariko se ko njya akundana n'umugore we? None ugiye kurusenya nyine, ubwo rusize hasi nta. Oya, urwanjye se rwo ruriho? Urwanjye narwo ntiruriho, umva. None ushaka kwihimura. Reka nkubwire ahubwo ikibazo mfite. Tuzi ko Tina ari inshuti yanjye. Ubu koko aba nkunda umugabo we? Ubu se naramuka abimenya? Uzambabare ntuzabivuga. Oya. Cyangwa Ntabwo nzabivuga. Ni Wowe wowe kora gahunda. tubiganiriye gusa. Wowe Umva. kora gahunda tu. Kamuhamagare ndebe, kamuhamagare mubwire yuko nshaka ko tuganira. Wenda aza kunsura akanamvugisha rye jyenyine, nkumva n'ijwi rye, umva. Ndumva waranze. Uriya muntu sinzi icyo yampaye. Uraza ukubitwa imihiri ndeba. Uriya muntu None sinzi icyo se, yampaye. reka nkubaze, wabajije Tina ibanga akoresha kugira ngo urugo rwe rugende neza, noneho nawe ukarukoresha ku byawe? Ntabwo mukunda umugabo wanjye, ahubwo uriya mugabo wa Tina Noneho niyo yaza muhinduranye. akamvugisha gusa. Sasa muhinduranya, aguwe nawe umuhuwe, Yakwemera urebe ko se. bihura. Abyemeye twagura. Ke, ndareka umuvugishe rero, nimba ari we wumva amarangamutima yawe agwaho, wumve ko bizacamo, nanjye nzakugirira ibanga. Kangerageza Ntabwo nzabibwira amahirwe. Tina. Uzambabare umbikire ibanga. Kangerageza amahirwe kamuhamagare. Sawa, ubwo uzaba umbwira uko byagenze. Sawa, ubwo mugire ibiganiro byiza. Sawa. Sawa. Sha, uriya mugabo mana ndamukunda. Se mana koko wambabara nanjye akankunda byibura rimwe, byibura akanambesha yuko ankunda. Mana we, urukundo ngo ni impumyi, harya ni impumyi koko, ndabibonye. Kamuhamagare. Chéri wa Tina, Tina ko nanditse chéri wa Tina. Yesu we, ariko mana ndamukunda. Mana umbabarire basi, byibura yemere ko tuganira, byibura yemere gusa. Kanze muhamagare. Allô? Salama, amakuru? Sawa. Ubu siri gukora iki ngo ko ntari nshaka ko tuganira, hari akantu nshaka kukubwira. Ntacyo, n'umudamu yagiye ku kazi. Uwo mudamu ari ku kazi? Ngaho ngwino tuganire nimba ntacyo bitwaye, hari akantu nshaka kukubwira. Sawa. Amakuru se, Tina? Sha, amakuru ni meza. Uratuje nyine nawe? Nditurije, si ubizi? Numva nta kibazo ufite muri wowe. Sha, nta kibazo. Nta makuru uzi? Amakuru ameze gute? Umukobwa wita, ni umudamu nakubita Koko, uramuzi? Ndamuzi, ni inshuti yanjye. Mperutse kujyayo, ako yarambwiye nyine ibyo ngiye kukubwira sinzamubwire, kuko ngo yifuje umugabo wawe. Ego, nuko nawe inshuti yanjye, ariko ibyo ngibyo- Nawe nicyo kibazo afite, ngo iwe ngo ntiwaka umuriro, ntiwaka. None rero ngo yifuje umugabo wawe, ahora amutereta, ahora amuvugisha, ariko umugabo wawe yanze kuva ku buzima, yamubwiye ko akunda umugore we. Nuko ntugendana akaba ari inshuti yanjye, bazi gusa ibyo bintu yabitekereje Urumva? cyangwa yarakubeshe kugira ngo duteranye, yumve ko ari uri buze wenda kubimbwira ahari nabyo Umve, bibaho. Urukundo ngo imizi y'urukundo ngo. Gushora harya wiki aho ushatse. Sha, waba uri kumbesha. Amarangamutima. Nzabyimenyera, hari akantu wenda nabonye atari wowe Amarangamutima ye niho yaguye. Ubwo rero urarya uri mwenge, ni ukuri. Mva, ntabwo Kandi uku namubaza ni buno. ukuri. Ntabwo namubaza buno. Nzi ko ukuri kutemerwa. Niba hari undi muntu ubimbwiye atari wowe, nkabyiyumvira ahandi, wenda aho byaba ikibazo, ariko kuba ari wowe, hari n'igihe waba uri kunteranya nawe Hari ntabandi. n'ahantu nzi bajya bahurira, ariko amakuru mfite ni uko umugabo we atabirimo neza. Mbese wazabafotora basi ukanzanira agafoto kabo nkareba ra? Aha urumva babonye ndi kubafotora cyaba ari ikindi. Wakwihisha ukabafotora agafoto ku Njye buryo- nakwereka ahantu bajya Ariko gusa bahurira nabyo sinabyemera. n'amasaha bajya bahurira, wowe ukazigerageza. Sha, nabyo sinabyemera. Si ngaho nkundi uzabyemera. Wapi sha, umugabo wanjye ndamwizera, wapi rwose. Turamwizera nawe ntago abishaka, ntashaka kuba mu rukundo na Koko, ariko Koko nyine we aramuhatiriza. Njye nambwiye si basi muzahinduranya guha umugabo we nawe umuhe uwawe. Reka, wowe sinamwemera, bahora mu ntambara, bahora mu mirwano. Urumva? Yewe, sinamwemera pe. Ni ayo makuru rero nayo ngufitiye. Sha, sinyemeye Uze pe. tugende nze kukwereka ahantu bajya bihugika mu masaha ari buze, nibwo bajya bahahurira. Ariko amakuru mfite nyine nuko umugabo wawe atabirimo. Ajya ahenga nagiye mu kazi buriya. Nimba ubishaka waza Kuko wakora nkahakwereka. igitondo. Noneho wowe ukazahigerera ukimara amatsiko. Sha yewe, byaba simbyumvise neza, taha njye nzirebera rwose. Wanze ko nyine no kukwereka aho njya mbabona. Oya sha, waba uri kubeshya, sinzi. Bye. Uzaze ejo bazi. Ejo kandi? Eh, Okay. wenda hari ako nzaba namaze kumva. Numenya amakuru wowe uzambwira. Aha genda. Sawa. Sha, Mugire byaba ibihe rwose byiza. sinyumvise neza. Ariko se uriya mudamu mpamagaye igitaraganya, ariko anteye amatsiko pe. Kanjye kumva ibyo yari ari kunshakira, wahasanga wenda ari akamesaje keza. Mwiriwe. Muraho. Yego. Amakuru? Meza. Wakwicara, egeranye ariko umeze gute? Nta kibazo, ndashima Imana. So, amakuru? Ni meza. Umugore yagiye ku kazi? Yakazindutse. Ubu. Yewe, none se ko rino koti risa nabi? Hano se ni agaki? Harimo akantu. Cyane nimbonye akantu gasa umweru, mva nkubwire rero nguhamagariye, sibyo? Ya. Ariko se nyegera. Gusa hano hari Nyegera. ikibazo ra. Yego, Ahantu hari umugabo ntabwo urwara intinyi. Wambwira rero. Umva rero, sibyo se kuri kunyegezayo? Oya, ntabwo nkunda umuntu unkorakora. Kandi ndi kuguhanagura. Kandi ntabikubujije wa mubyeyi. Mwana mugabo, umva icyo nguhamagariye ntacyo. Ntacyo. Umva icyo nguhamagariye ntacyo. Okay. Ntacyo nyine kugukoraho nyine, ntabwo nongera. Ariko simbikunda. Okay, hanyuma ikintu nguhamagariye, umva bari unyumve ntunyumvire ubusa, sibyo? Banza unyemerere kuri bunyemerere utari bunyumvire ubusa. Biraterwa n'icyo ugiye kumbwira rero. Mba ndagukunda. None se Imana si urukundo? Hari Ubu uwanga undi we. se? Ariko birasanzwe da. Nawe urankunda? Nanjye ndagukunda. Mana ishimwe, none Ese nimba Imana unkunda. ko yavuze dukundane, nuko Ariko rero yadukunze. urukundo rw'Imana ntabwo ari rwo ndi kuvuga. Ubwo ushaka uruhe? Nshaka rwa rundi gukunda umugore wawe. Garukirizaho, ariko nizere ko uri kwikinira. Oya, ndiseriye, ni ukuri. Bajya bavuga ngo urukundo ni impumyi. Uri kwibuka ukunda umugore wawe? Ubu rero warahumye, aho ndi kubona uri kureba. Umva, uri kwibuka ukunda umugore wawe? Mbwira, uri kubyibuka? None se niba Ariko ufite ndabyibuka udutoki yewe. twiza, Mana Ya, yawe. Ndabizi. Kuri mwiza pe. Wowe se uri mubi? Nawe uri mwiza. Uri kwibuka ukunda umugore wawe? Sinabyibagirwa. Ruriya rukundo rero nibwo ngukunda. Garukirizaho. Yego Mana, none nkoze amakosa? Amakosa gusa? Yesu. Ntabwo bibaho. Mbabarira basi. Umugore wanjye ndamukunda. Mba nkubwire, mbabarira. Niba ari bwo butumwa wari umpamagariye, subiza amerwe mu isaho. Imana, ndapfuye. Wambabara byibura ukambesha. Ariko se wa mubyeyi Ukambesha we. yuko unkunda byo byonyine. Ahubwo amasaha ndabona mfashe. Yego, utambwira kubwira. Ndagiye. Ariko ufite n'irende. Hari ahantu nari ngiye kujya. Uzi ko ufite umusatsi w'irende? Ndabizi, hari ahantu nari ngiye kujya rero, kanze mbe ngusezeye. Oya, uretse akanya gatoya hari Umugore hari wanjye yenda akantu gutaha. nshaka kukubwira. Umugore wanjye yenda gutaha ave mu kazi. Mbabarira kano kantu. Kandi hari icyo Kano namuteguriye ndi kantu bumukorere. ukuntu kari guhumura. Aha kazi kawe. Kano kantu nako ni impano nguhaye. Impano, akira impano yawe, impano. Urabona bitoroshye. Impano ra, ahubwo amasaha aramfashe, ndumva nakwitahira da. Oya, mbabarira. Hari byinshi ndi bukore mu rugo, Mbabara nyabuna. basi, niyo twamarana iminota 4. Bariya nibo ndabafashe. Dina sinamubwiye akangira umusatsi, reka nzongere kumubwira. Ewe, ariko ndumiwe, dore aho amasaha ageze umugabo wanjye atarataha. Uzi ko ibintu yera yambwiye yaba ari byo ra, ayifatanyirije bikiri mu maguru mashya byaba ibibazo. Siko nazisanga yagiye wa mugani. Ndabona yera ampamagaye, ubwo reka muyitabe. Allo? Sha, umugabo wanjye ntarataha, ndi gushidikanya ko bya bindi wambwiye byaba ari byo, ntabifatiranye. Sha, ntabifatiye mu maguru masha byaba ari ibibazo pe, kandi warabimbwiye nanga kumva, ariko noneho ndashaka kubibona. Mbabarira, ha hantu nimba ukihibuka, niba uhazi tujyaneyo, mbabarire umfashe. Aya masaha ntabwo mbyizeye, banza byatanga ibyo wambwiye pe. Ntarica amasaha, tuba twagira ngo zitangiye gupfa, none ubu ngubu byatangiye, yatangiye kwica amasaha, gahunda tuba dufitanye zapfuye. Banguka, sawa, ndagutegereje. Ndumiwe. Hey. Karibu. Thank you. Just, none se nta n'ubu nturava ku izima? Shabu, ntangiye kubyemera. Ca, ndagira rero ngo njye kukwereka hamwe nakubwiye bajya bahurira. Mva None. tugende, dore aho amasaha ageze. Okay. Uzi igihe yatahiye? Kandi sha, yajyaga ataha akaza, yajyaga avuye nyine akazana tugahana gahunda y'ahantu. Asa sinabikubwiye. None sha, amasaha, ewe. Sinabikubwiye. Amasaha amaze Ariko atari wanga yaza. kubyemera. Fata ihene ikihebeba. Sha, yewe, ntanze kubyemera. Reka tujye kureba aho wambwiye rero. Ya. Ngaho. Okay. Reka tugende tugereyo. You go like here, and you go like here. Uzi ko ari ngaho hariya? Ehehe, era we, ngwino urebe ngaho. Yewe, bite? Ni byiza. None se ko mbere kuri inshuti yanjye, byagenze gute? None se None wowe. n'umuntu uriya? Ibiki? Ni ibiki kandi wicaranye nawe? Oya, anyuze Twicarana hano nawe ni nyine ikibazo, ni umugore aravuga wawe. ati, Ariko kwicarana nawe nta kibazo. Simbwira ko N'abantu waje iwe nari kwanga. Siko nanjye nari Wambwiye ngo usanga mu nari ndi rugo. gutambuka, nari ndi gutambuka wa muntu. Sinabikubwiye. Uzi ko yambwiye ngo nari kwanga. Undebere, wamubwiye iki? Dore arahakana. Egezayo. Umva. Egezayo izo ntoki. Uyu niwe waduteranyije. Indi ubateranya. Oya, nawe ntabwo. Ndakura byabanekandere, ndakura uzajya Inyuma bigeze. Sha, sinari nzi ko umeze kuriya. Siko nari mbizi, umuntu w'inshuti None nkanjye. kari kazi ko kari gukora Umuntu neza. w'inshuti yanjye. Mva nkubwire. Oya, genda, ntabwo twakizanye. Hoshi. Urashwawe, genda mushe.